kintu bita umutekano bamwe bavuga bati umutekano tukavuga ngo umutekano ikibazo cy'umutekano kimeze nabi bati nizerwa none ntudukira iwacu umutekano ni wose abanyaro bari gutaka geza naho bigeze ku basirikare abanyaro bafashe umusirikare baramwica mu shyira muri rigora bamusesekamo barangije ngo bamutereka iruhande na agacupa kuburozi turaje bati abaturage nabo bareba kure cyane bati bihago bishoboka bataye niyo mayera sigaye arahanga hari umukobwa wangu wigeze kuvuga ati hano bemere ndabatabona atakambira ndatabikira mama ndagira gute baramwanja maye azasaba imbabazi niyo gusaba imbabazi hano ariyo mvuze ikintu rake turabigaruka no kubindi Kongo naho ndabona oni yafashe icyemezo cyo kurwanya mu 23 kanama kaone gashinzwe umutekano mba turi ubiza ariko sorry ndumva reka tumbere kutangira ikiganiro ibibazo byose turi kubuzaho by'iwacu mu Rwanda nabwiye ngo icyambere ari ibintu bibiri bikemura ikibazo gikomeye cyangwa se ibibazo umuntu abahanganye nabyo icyambere intambwe yawe imwe icya kabiri intambwe 99 z'Imana itera mu kugira ngo ufashe kujya ngo ukemure ibibazo baturage bandi bose niyo mubona mwugarijwe n'ibibazo ntago uzagenda ngo bize ngarame wigire bize ngarame uryame ngo Yesu azaza aravuga ati ufite iki ngo mpereho urabangamiwe n'igitugu urabangamiwe n'iterabwoba urangame n'ubukene n'iki tangira intambwe ya mbere niba ushaka kurya genda haguruka daboro uvi wawe uvuga uti ngiye gushaka akazi cyangwa utangira imana iguha imbaraga cyangwa iguha isaba ubwenge nawe ugerageze mu kubara ubundi kongerere ibyo rero biri mu bintu bigomba gukora niba ubangamiwe n'umuntu ugira nubwo bwo kumubwira turambangamiye ahubwo se imana ngo mana ngo mfashe ngo nkize mubwire urambangamiye ubundi usabe n'imana uti mumpure hejuru ariko nawe wagize urwari okay reka rero tubanze duha imana icyubahiro ku izina ry'imana data na mwana roho mutagatifu amen amana yacu turagushimiye kuba turinze kandi wabanye natwe waturinze mu bihe bikomeye benshi baragusaba mana ati nudukize irya none tuzagukorera kandi tuzagushima nukuri wagiye ubikora ariko ubu ngubu bakavuga bati imana ntibaho hari abatayemera hari abayirwanya hari abakurwanya mana ariko hari n'abagukunda niyo mpamvu tugusabye tutabagukunda dukomezereze mwugo rukundo abatakwemera nabo bashyiremo umutima wo kugira ngo bakwemere ubereke ko kuri imana kandi ikomeye fasha u Rwanda n'abanyarwanda aho bari hose ku isi mu buhungiro bafite ibibazo mu gihugu babayeho nabi bari mu nzu z'imbohe mu bitaro n'abandi bose barembejwe n'ibibazo bikomeye nyagasani udusange kandi udutabare udukize kandi uduhe kuba umwe muri wowe tube mu biganza byawe no mu mababa yawe kurusha uko twaba mu biganza no mu mababa no mu maboko y'umuntu ahubwo tube mu rukundo rwa Imana ndakuramutsa Maria uze inema uhorana n'Imana wabuje abagore bose umugisha na Yesu umwana wabyara singizwa Maria mutagatifu umubyeyi w'Imana urajye udusabira twabanyabyaha kuri ubu n'igihe tuzapfira amen wabaye Imana data na mwana n'Umwana mutagatifu nkuko bisanzwe iteka wabaye n'undi iteka ryose amen ku izina ry'Imana data na mwana n'Umutagatifu amen ariko ikigaragara umuntu bamwishe bamuzana bamushyira muri bira bisima kuko urabona bino bisima babishyize ejo bundi nini imodoka zabishyiragaho nta kuntu umuntu yakiyahura acengere muri abintu aryamo ni baryamemo neza dore icyagaragaye urabona ko ni abantu bamwishe nubwo ari kuvuga ngo yari ari mu bubari ariko ni abantu bamwishe abamusesekamo ni umuti w'inka bamusanze bamushyize hejuru ariko ntago umuntu yakiyahura ngo asesere muri kiriya gifosi aryamemo neza ntago bishoboka nuko bamaze guhamya nyine famiye mukuru we na sebaje bapaka ari umusirikare bamagaraga biro baraza basanga n'ubundi ni umusirikare wabo ariko iki kintu kiri kugaragara hari abantu bari kugenda bari kubategera mu mayira mbega ubwicanyi bwo bumeze nabi ubwicanyi bumeze nabi barimo kuduhohotera ni nk'ubu hari hakurya muri uyu murenge hari umugabo bafashe baramutemagura baramukubita uwo mugabo amaze igihe kirekire yivuza ikizigo n'ubu ngubu yabuze ahantu abarega kandi barabafunga bakanabafungura ntabwo bafunga ngo bakatire barongera bakagaruka ni ukuvuga ngo mudushakire ubuvugizi mudushakire uburenganzira ni agaciro tugifite nk'ikiremwamuntu wagira ntabwo turi abanyarwanda wagira ntabwo dufite ubuyobozi kuki duhohoterwa ntiturengerwe
ubundi badushakira uvugizi bashira amando y'imyuga bashireho ubuyobozi bukaze kugira ngo turengerwe ari umugabo twakoranaga mu gakiriro ee nuko rero ngira ngo harabavuga bati mwizere gukora ibiganiro byiza tukabikunda ariko harabo ego mukomere harabo njya mbona bakavuga bamara kuvuga bati ya utasengaga Tia utasengaga yewe mana ntago waba udasenga ntago ibyo bintu ari byo mbakupa ugasenga ugaha imana icyubahiro imana ikaguha byose wabi ariko nzi ko ntawo byanga tatugomba gusenga byanze bikunze ga rero mbabwire tugiye kureba gato hano ni inkuru hano abantu nta nubwo nabatangaje cyane abaturage batuye uko bavuze bati ibi ngibi ni byeze barakwica bamara kukwica ati hari n'undi byabayeho twashyinguye mu Bugesera cyangwa mu Bugesera ati ryare abaturage babyihamiriza barakwica bamara kukwica bakakuzana bakurambika ahantu bakakurambika niba ari umuti w'inka niba ari ikiruhande ariko igitangaje n'uyu musirikare ngo bishe mubyeyi we yavuga ati yarari mu kibari ko yari yaragisubiye yasubiye gutya n'ibiki ngira ngo ni ibintu biteye agahinda sinzi kiriya gice cy'umuburasirazuba ariko tariho honyine kuko mu majyepfo mumeze ati turatambuka abasaza bakota abanyantege nyanara ibihara abasore badakubye tuzabyuma byaruguru byumwe mu majyepfo ariko kuriya burasirazuba buri mu bwicanyi tu ntabwo byoroshye ariko saho gusa narabyumvise no mu mujyi wa Kigali ntawamenye uko byaje kugenda ba muribu witwa Ndera banigiye ni harya nibatsinda ni hene mwe ibyo bice nawe baravuga ati bihamagaye no umuntu w'uryo ngibyo ari mu nzego zishinzwe umutekano mboraje banuza harya mu hongo wa mugabo ba muri Amerika na bigeze kunyibasira ngo ndavuga ngo nk'exagera nk'erekana ko mu Rwanda ngo nta mutekano hari se mwa bantu mwe kera twaga tuvuga tuti umutekano se nuko umuntu nta ntambara ibihari ko ubusuru umuryango wo musirikare umugore w'abana niba bafite ise na nyina shutize baravuga ko yapfuye yishwe n'umutekano cyangwa nuko yishwe n'abagizi banabi narababwiye ngo u Rwanda ikintu bita igihugu cy'u Rwanda ibyo byuramutse uvuze ngo nta mutekano uhari impamvu bakwirukankana bava mu mutekano nuko bazi uko inzego zubatse kuva ku rwego rw'igihugu kugeza ku rwego rw'isibo ninde muntu winjira na isibo urebye umunyarwanda wese usanga ari umuyobozi wese afite iki kintu ashinzwe ninde muntu winjira nabo bana akajya kwica umuntu akamurambika hariya amarondo ni iki byose kwizire mu burasirazuba kwa bazongere zongere yigeze kubivuga wa mukobwa bakinana na mafilime niba gikina niba kigira gute sinzi uko bimeze bye ati rwose ati ndanataka ahubwo ndanatabariza mama yaje asaba imbabazi avuga ati nayamanitse rwose mumbabarire sinzongera koko umuntu avuga kaga kari iwabo namara kuvuga kaga kari iwabo aza nasaba imbabazi hejuru y'ibibazo bihari nk'aho byakemuwe aje avuga ati rwose ibintu nk'ibi ngibi nk'ibi by'amadini n'amatorero naraza avuga ati hangari mu gitugu aje akaza akavuga ati rwose naho wundanye nyondo n'isaze nararengeje nagize gute mwo kagira imana mwo kagira imana mwo kagira imana mwe mwo kagira imana mwe ugahanura ngo imana yakubwira nagize ukaza kuyihakana imana utireka reka biranabyegeza mpoma kandi warajuvuga ko ari imana yakubwiye muririmbe andirimbo ya chorus iririmba ngo ndashaka kugenda nkuko wagendaga urugamba warwanye wararunesheje kandi iyo ndirimbo murayiririmba mu barokore buri gihe ndashaka kugenda nkuko wagendaga urugamba warwanye wararunesheje Yesu Kristo yaragendaga yagenda yagera mu bigeragezo bati se cyati simbuka ari abamarayika bakago ati ntukabe kumwa ubwo ngukura byumva ko byagendaga haboneka mwegekeho igikiho
ndetse nibi imana niba yababwiye ati ntago byoroshye nyaboneka mugende mugende muhumurize mwo kabyara mwe kugira muri makabiri nta wamenye by'abahanuzi n'imana ibyo babavuganye ni isezerano ry'ubu ngubu wenda tuzatubisoma mu bitabo ariko ibyiza buriya mujye mugira abanyamabanga mubibwira kera mutazitwa ibigwari muti imana yarabatumye murangije muza muvuga ko ariyo nyuma murabyihakana si byose n'isi ni kwimeze n'isi mbi siri mu bugome siri mu rwangano siri mu vuruguru kunyinshi cyane tepopa nuko rero batishema ni umusirikare wo mu ngabo z'u Rwanda yiciwe muri karitsiye iwabo barangije bamujugunya muri rigore y'amazi umusirikare w'u Rwanda RDF ingabo y'igihugu umusirikare bita Shema yiciwe muri karitsiye iwabo arangije bamujugunya muri rigore ngo banamushyiraho niba ari akabido niba ari akacupa k'umuti niba ari umuti w'inka yabazavu ariko uwo muntu utekereza ibyo bintu ninde bivuze ngo watangiye isiperereza bafata abacuruzi b'inzoga ngo bari aho hafi izamenyekana ariko imana yareba ni mu karere ka Gatsibo umurenge wa Kabarore muri centre ya Kabarore haravuga umusore warumaze warusanzwe ari umusirikare wahiciwe akajugunywa muri rigore y'amazi ku muhanda werekeza ahitwa Kinteko niho hasanzwe umurambo w'umusore witwa Shema uyu musore wari umusirikare bivuga ko yishwe n'abagizi ba nabi ariko bagashaka kujijisha ko yiyahuye kuko abo aho bamusanze hari hateretse umuti w'inka kumva Shema amwisha amaze kumwica musika muri rigora porodi ubona zubatse ne gutya kuntu porodi ubona zini na shyashya dayere shyashya tup ku buryo ubona ko bamutsindagiramo bashyira abantu bafite n'ubwenge bukomeye cyane bashyiramo umuti bati abantu wenda bazayibona bazabona ko yiyahuye ariko abaturage babonye ati iki kinyoma kiragayisha reka uyu musore rero ubwo bamusanga munsi ya borudire muri rigore itwara amazi basanze aryamye neza ndetse yoroshe ishati mu maso ku ruhande rwe hateretse uwo muti w'inka uwo muntu azajyanye umuti w'inka aragira ariko ntekereza ko iyo miti iriya miti yica umukobwa yabanza kurya mu nda ku buryo wigaragura ariko se yagera aranywa ku buryo ahita asinzira ketse ya umwe agahita nkwana finere agahita asinzira akazagendera ko anasimba kureka gutya mu nda ariko kurya ukaniruka abaturage rero baganiriye n'umunyamakuru wa BTN TV iki kinyamakuru turi gusoma mbakesha iyi nkuru bavuga ko uwo musore bari bamuzi neza yari yaraje mu kiruhuko aho muri karitsiye iwabo akaba yishwe atambaye imyenda y'akazi abaturage bakomeza bavuga ko abazanye uwo muti w'inka aho aribo bashobora kuba bamwisha ahubwo bakaba bagira ngo bajijishe abantu bagire ngo yiyahuye naho ubundi ngo bakeka ko yaba yanizwe kuko nta gikomere na kimwe yari afite bakomeza bakavuga ko kandi uyu musore atari ubwa mbere kandi ko uyu muntu atari ubwa mbere wishwe muri ubu buryo muri aka gace batuyemo kuko atari ubwa mbere bahiciye umuntu ndetse bagasanga imbere ye hateretse umuti w'inka nk'uko byakozwe umva ko ibi bintu byamaze kuba itatu byabaye ibindi bindi bakomeza bavuga ko kandi uyu muntu atari ubwa mbere wishwe muri ubu buryo muri aka gace kandi batubona ibintu nk'ibyo none rero amakuru avuga ko uyu musore yavuye iwabo ababwiye ko asubiye mu kazi ariko bakaza gutungurwa no kumusanga yapfuye mu gitondo ubwo rero umurambo wa nyakwigendera wabonekaga inzego za gisirikare n'izo zaje kuwutwara ndetse ababyeyi be bamenyeshwa ko ibizakurikira bazabimenyeshwa Shema bagiye gutyo amakuru akomeza avuga ko hari abatangiye gukorwa iperereza cyane cyane abakorera ubucuruzi bakaba ari aho ngaho
Kurusi kawaiye BTN TV. Amazuko akabari yanditse. None rero tusome commentaire gatumune tugaruke muri Kongo Kinshasa. Aho bavuga akanama k'umuryango wabibumbye katoye umwanzuro gashinzwe umutekano katoye umwanzuro yuko ONI yinjira mu mirwano M23. Hano rero tugarutse kuri izi commentaire cyase muhanuka Simba Noel rero kuravuga ati ngo batangiye kubakoraho kubakoramo gakorwe mu nda niko mweretse kuba ibicucu ngo yaguye muri Kongo gakongo kamenyo ibyoze bivuga kuzwa ibigambo abita 12 n'ibindi none birashoboka ko yoba yapfiriye muri Kongo kuko abasirikare benshi bo mu Rwanda bashiriyeyo ngo umunyarwa yarungu yasubiza kapita Felice Orsile none hodari David aravuga ati ariko ntimukizeze amakuru y'ikinyamakuru ngo amazuku na muzuku nyine nicyo kinyamakuru kiri yisi kitangaza ibihoya ntago ari ibihoya bino na bid nabonye no murabibona no kuri video ndaza kubashyiraho video retse sinigatoya ariko ushaka yose ashobora no kutwandikira ukamenyetso guteranya 1573 144 144 tukamuha video yose yuko abaturage babyivugira ntago turi buyi turashyiraho gace gatoya kayo hano nkuko mwabonye agace gato kavanza aho si mu Rwanda wenda hari ari muri Kongo cyangwa se muri Eden naho iwacu wapi mugenza muzavuga ati murashaka kuvuga ko abanyarwanda twakica umusirikare wacu se murabeshye ikindi icyo cyo kiranyagisha gusa tubazeho inkuru za nta kigenda mahumbezi jakaravuga ati ariko sha muba mwabuze ibyo kuvuga usibye n'umusirikare mu Rwanda umuturage afite agaciro gakomeye ariko gutukana ntacyo byungura hano rero abanyarwanda kobera bende yo kumenya ati ibyo byabaye mu byumve ko umusirikare ntibe mubuza gupfa kandi nawe niko kazi ke icyo kivuze ko yagiye mu Kongo se cyariyo hano abanyagatare murantangaza nyagatare byo rero ntago ibintu byaho muri abyoroshye ari nyagatare ibintu byaho bihora ari danje mugani nyagatare umukobwa yarahagurutse aravuga avuze ariko ibintu byari byabaye ibindi atwinyarukire rero muri Kongo ku Kinshasa Republika Demokarasi ya Kongo Kisekedi nawe kugira ngo barome amazi misa no bandika abanyamakuru byati mwe mwitegura rapfuye birarangiye uko je yagiranye ikiganiro n'abanyamakuru bavuga ati ngewe ati no ntabwo nigeze nganira nayo 23 ntituzaganira nayo duteze kuzaganira nayo tuzayirwanya mpaka ndetse anashyira Kabila Perezida Joseph Kabila mu majwi yuko ariwe uri inyuma ati niwe patron ni Perezida Joseph Kabila ni Perezida Soruta cyangwa Perezida ucyuye igihe muri Kongo ati niwe patron cyangwa niwe kingi niwe shefu ni nkaho ariwe koordinatire wa FC niwe uhuza ibyo byose ibikorwa bya M23 ku buryo ubona ko Kisekedi rwose nta bintu by'imikino avuga rero ko ari muri Kongo ariko Kongo ibintu byayira bitangaza nta kibazo buri ibihugu bifite demokarasi ubuzima bwa perezida nta kibazo perezida waho ararwara bikamenyekana ko arwaye perezida waho aragenda ati yagiye ntabyo kwirwa bagira kwerekana aho perezida atarwara cyatabashwa ntibibaho byanavaho akajya ahundi icyo bita demokarasi nta bintu by'intuza bya hano UNESCO rero no kuvuga ko ubundi na 23 ngira ngo kiriya gihe 2013 tujya gutsindwa hari hajemo harya ndumva hari harimo UNESCO harimo n'abandi gutyo iki gihe barayo yaranageze no mu marembo ya Goma hari ubona kuri kwavanza cyane ku icyo gihe intambara yabaye intambara avuga ko UNESCO rigiye gufasha byeruye SADC mu gwashya 23 ingabo rero ziri mu butumwa bw'amahoro bw'umuryango w'abibumbye muri Republika ya Demokarasi ya Congo buzwi nka UNESCO zemerewe guha ubufasha bwose iz'umuryango wa Afurika y'Amajyepfo SADC mu guhangana n'umutwe witwaje intwaro wa 23 n'umwanzuro rero wafashwe kuri uyu wa kabiri n'inama y'umutekano w'umuryango w'abibumbye oha uburenganzira UNESCO
wo gutera inkunga ibikorwa n'ibikoresho no kuvuga ngo uha uburenganzira Monesco no muryango w'abibumbye n'umwanzuro wafashwe kuri uyu wa kabiri n'inama y'umutekano w'umuryango w'abibumbye uha uburenganzira Monesco nta burenganzira bafite bwo gutera inkunga ibikorwa n'ibikoresha ingabo ziri mu butumwa bw'amahoro bwa Samedi Aras n'ikivuzo cyatanzwe n'ubufaransa n'ubushinwa cyemejwe n'abanyamuryango 15 b'inama bose yamaye umva rero ko ku Rwanda kwa 2023 hano kwaba ari ku Rwanda n'isi yose ubufaransa rwose nzi ko bwagiraho buturuka cyangwa se urabona ni twebwe tuyoboye ubufaransa bara rwize mushiki wabo twebwe tubuyoboye tuyoboye ibihugu by'ibivuga igifaransa ariko ni ikivuzo cyatanzwe n'ubufaransa n'ubushinwa cyemejwe n'abanyamuryango 15 b'inama yose ta bintu ntago byoroshye biba byita kugwa mu matsa abafaransa twari tuzi ko turi inshuti buriya mushiki wabo sinzi niba adahita demisiona cyangwa se agahita avaho ariko biriya kavuga ati rwose kuko abafaransa batugambaniye ntako byumvikana rwose wowe hari ukuntu byumva ku buryo umuryango uyobowe n'umunyarwanda igihugu ntago byumvikana hano rero nyuma y'ubufaransa nyuma yo kubyemeza byahise byemezwa n'abanyamuryango bose 15 cyangwa se 15 buraza leta zunze ubumwe za Amerika zahacyose byose Bwongereza byayo bikomeye bihuriye muri uyu muryango Bashinwa Barusiya n'abandi bati Monesco igomba gufasha Samedi Aras ku bintu byayo byose ku ntwaro ku bikoresho n'ibindi kandi tukareba uko bigiye kugenda hari hagiye kuba intambara ikomeye cyane tugiye kureba no kuvuga ngo isi yose igiye guteranira isinyiye ko 2023 ibazo bibindi ni ikivuzo cyatanzwe n'ubufaransa ubushinwa cyemerwa n'abanyamuryango 15 inama yose gusa muri mutarama ibi byari byahishuwe n'intumwa y'umunyamabanga mukuru wa Loni ishinzwe amahoro Jean-Pierre Lacroix ubwo yari mu ruzinduko DRC byari bizwi ngo byaravuze cyogerero yagize ati mu mwanzuro wayo wa 2017 akanama k'umuryango gafite Monesco mu nshingano kazasuzuma uburyo bwo gufasha SADC mu bikoresho n'ibikorwa niko kazafata icyemezo ku miterere y'ubu ufasha nibyo nababwiye mwabantu byo nababwiye u Rwanda na Congo birahanganye ejo bundi bari basinye amasezerano y'agahenge abantu bake babafiyasa u Rwanda ruri kurwana muri Congo kugira ngo rusinye ari amasezerano kuki bahamagara 2023 Rwanda rukaba ariko rujya gusinya ibyo ni impaka abanyarwanda bayo bahita banavuga bati kuki bemeranyije agahenge kandi atari bari kurwana niba kuba atari kurwana hariho twagiye twibaza aho tuti ibaze ko Rwanda rubaye ruri muri Congo ko haragiye rubivuga ubukene Rwanda rufite abaturage ibibazo bagiye bagira ntambara bagiye barwana nazo bishyati bya bintu harimo quelque chose harimo akabazo gakomeye cyane none reba ugiye kugura intwaro nyinshi cyane none ibyo bihugu byose niba byemera biti Congo igomba gufashwa za ntwaro ubwo ni ukuvuga ngo amafaranga wagiye utanga y'abanyagihugu wagombye kuri kuzamurisha igihugu kugira ngo ubagiye kurwana nibyo n'isi yose hariya sizo mbaraga twazibona niyo mvuga asanga ibihugu byinshi bigiye biba mu madena amamiliyari n'amamiliyari cy'amafaranga atagira ingano menshi cyane kubera nk'ibintu nk'ibi nk'ubu Rwanda bakora uyu muri Congo urumva iyi ntambara imyaka imaze buryo intambara ntabwo iba kana imyaka bimaze barwana hariya irenze muri ibiri abatakaye ibintu byinshi cyane habona mu Rwanda biciro biriyongera ibyo byose umucuruzi agomba guha imisoro
bikiba shuri y'abana kiyongera nibabwira abaje bigote mwongera yanganga bizagenda gutya ntako byoroshye ibyose bigaruka muri twe ugasana twe do finance umwanzuro we waroni wo kuwa gatandatu kanama uvuga ko Monesco igomba gufasha Samidiarasi yarushijwe imbaraga na AFC M23 dore ko ikomeje kuyambura imodoka z'intambara n'imbunda nini ku manywa ihango roni rero yanzuye ko Monesco na Samidiarasi bagomba gusangira amakuru guteza imbere imikoranire n'ubufasha bwa technique hanyuze hanzuwe kandi ko Samidiarasi izajya ikoresha ibikoresho by'ingabo za Monesco byaba ngombwa igahabwa umusada iyi mikoranire ya Monesco n'ingabo za Sadec nta kabuza irashimangira koloni yahuje ibiganza n'imitwe irimo FDLR wazalendo n'indi isanzwe ikorana na FARDC ibi ni ikinyamakuru cyo mu Rwanda ariko dusomye iramusaba ko yegura ibyo umuyobozi wa societe civile avuga ku nshingano ze n'ubusabe bwa RDP wabibonye bayisa akanika nyuma ntuzitangiraho ikinyamakuru cyo mu Rwanda ngo iyi ni imikoranire ishimangira kwemera kwibikwaroni ntakabuza irashimangira koloni imikoranire ya Monesco n'ingabo za Sadec ntakabuza irashimangira koloni yahuje ibiganza n'imitwe irimo FDLR wazalendo n'indi mitwe isanzwe ikorana na FARDC no kuvuga ngo rero FDLR wazalendo n'ibiki mu Rwanda barabona ko byamaze kuba mahwi na FARDC na UN hano komandere nyaravuga ati ariwe byita cyamatara bate none se bakora defense kimoka ntibari bavuze ko M23 itazahaca uyo nitse n'intore cyamatare nyinara ni nko kuvuga ati uko bizagenda kose buriya ati abo tuzabakura mu nzira ntabwo Eric Bor ravuga ati ibyo byose nta kintu bizatanga kuko n'ingabo za Habyarimana zaratsindwe zari zifashijwe n'ibihugu byinshi bikomeye ahubwo twitegure itangazwa ry'igihugu gishya cya Kivu Republic ngaha numva hano urumva ni Inyarwanda nyine urumva ko vuga engineer rero Florence aravuga ati Monesco nayo niyinjire mu ikipe maze ya 23 ibakubitire nk'abadahari igika cya nyuma cy'inkuru nicyo kisekeje none ntacyo bizamara rwose kuko umuti w'ibibazo nabo barawuzi nuko bakora ibyo bafitemo inyungu gukomeza gushuka nta byabitama ngo arwane bisaba hano urabona ni ibitekerezo binjye aho mwabereye mwibwira ko agati kateretswe n'Imana gahungabanywa n'umuyaga 23 ko numva ikaze kuvana ryari se itayifashije niba kubite izo nyema zimbwa bo hariho komantere nyinshi cyane ariko ikigaragara hano cyangwa se uko abantu bari kugenda babibona nuko intambara ahubwo bigiye tubavuga ati intambara igiye kuba intambara niba burya UN ni ikintu kiba gikomeye keretse UN iramutse niwe yemeye ko ibintu bigenda gutya keretse ibyemeye maguyi cyangwa se mu bundi buryo bazungu ntibamenye imikoranire bagasutena hano bagasutena n'urundi ruhare ariko buriya niho guha ukuboko Congo kuya go ahead kuyishyigikira biriya bibayeho ku Rwanda ukayiha nk'u Rwanda ati turaguhigikiye byagenze gutya Rwanda washiduka rwana yogoje na Afurika yose ngira ngo mbona abanyarwanda ukuntu basandara hirya no hino bagakora iki n'iki byaba ibindi ariko buryo umwanzuro resolution ya UN ntago iba yoroshye nk'abanyarwanda nko kubyumva ngo mubyumve ngo mubifate nk'ibintu bigize ahubwo icyo mugomba gukora ni ugusenga naho ibintu byo kwikakaza ntabwo ari byo bintu bya mbere ikintu kiri imbere ni ukutakira Imana tukareba ko habaho ubwumvikane bw'ibihugu byombi nk'uko bari babibyumvikanye koko tukaraka amahoro se abantu mipaka irafunguye n'ibiki byose niba mbona ngiye ibi bintu abantu bapfata ariko byarakwiye Kisekedi rero yashinje Kabila kuba inyuma y'inyeshyamba za FARDC mu 23 mu kiganiro yahaye urubuga rukorera kuri YouTube
Perezida Tshisekedi rero yavuze ko atazigera na rimwe aganira n'umugore wa Nyanza gatatu yavuze ko akeneye guhura na Perezida Kagame akamubaza icyo ashaka ku baturage ba Kongo. Nta kindi kizahuza Tshisekedi na Kagame si ibiganiro bindi. Baravuga ati tuzahura mubaze ngo urashaka iki ku baturage ba Kongo. Niko Tshisekedi angavuga nyuma y'igihe yari amaze iminsi arwaye agaragaye mu biganiro n'abanyamakuru. Tshisekedi ubuzima bwe umaze igihe ngo buri mu kaga n'ikinyamakuru cyane mu Rwanda amaze iminsi ari ku gitanda aho yakorewe operation mu gihugu cy'Ububiligi. Yavuze ko atari kujya mu Bubiligi ko yabisabwe n'umuganga we, niko yavuze. Turi kugira yagira Tshisekedi ariko kigaragara byo bone kugira ngo uje kwamatsa ibihugu hari uhave n'ibiki bigaragara ko Tshisekedi y'Ababiligi n'iriya nama y'umutekano n'ibiki byose ubona ko Tshisekedi ari ukuntu yubatse diplomasi kiburiya afitanye ibibazo nabo buriya kiragisasura ntabwo yapfa kukivaho. Ku bibazo rero byo mu burasirazuba bwa Congo, Perezida Tshisekedi yongeye kurahira ko atazigera na rimwe aganira n'umutwe wa 23. Yavuze kuko ibibazo bya Congo biterwa n'ubutunzi buri muri teritwari ya Masisi na Rutshuru, akemeza ko iyo biba nta butunzi buhari haba hatuje. Kubijyanye rero na gahenge kamaze iminsi kemerwe, Perezida Tshisekedi yavuze ko ibiganiro byasabwe n'u Rwanda runyuze kuri Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Tshisekedi ari kucuye ahangaha ati nta biganiro twigeze dusaba, ibiganiro byasabwe n'u Rwanda banyuze kuri Leta Zunze Ubumwe za Amerika ngo bareke ko twaganira. Perezida Tshisekedi yashinje Joseph Kabila kuba atareme ibyavuye mu matora ngo ahitamo gushinga umutwe umurwanya wa Alliance Fleuve Congo. Hano rero ni Tshisekedi angaha ntabwo byoroshye, ariko hano igishya hano hanini ni uko avuga Tshisekedi avuga ati ya biganiro mwumva byabaye byo kujya Kongo iganiye n'u Rwanda, Kongo siyo yigeze ibisaba ahubwo byasabwe n'u Rwanda ruciye kuri Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Nemera ko haba hagahenge n'ibiki, ariko urumva ko babigiyemo ariko bikaba iby'ubusa na n'ubu ngubu uko na n'ubu imirwano bavuga ko igikomeje. Bya Kongo urumva ko ari ibindi bindi kandi bihora ari bishyashya, bihora ari bishyashya. Hano rero kandi bakomeza bavuga ko Perezida Tshisekedi wari umaze iminsi arwaye mu Bubiligi yasubiye Kinshasa mu bitaro by'i Buruseli niho yabagiwe ingasire y'urutirigongo nk'uko byatangajwe na Perezidansi ya Congo. Yitwaza ko Tshisekedi ayobora inama y'abaminisitiri idasanzwe. Twitege rero ibyo agiye kuvuga. Iyo Tshisekedi agiye gutangaza cyangwa se iby'inama y'abaminisitiri igiye kwemeza ariya muri Congo, baravuga ko Tshisekedi inyuma y'uburwayi yagarutse i Kinshasa ngo tugiye kureba azanye iki ariya muri Kinshasa. Minisitiri w'ububanyi n'amahanga rero n'ubutwari n'ambasaderi yagiranye ibiganiro n'abahagarariye iki cyabo abagenzamikorwa kuri uyu wa kane bavuga ko ibiciro by'uko amakuru kuri peteroli mu Rwanda nabyo byagabanyijweho, ariko ikintu gitangaje ari ikintu mu Rwanda baragikomeye. Uri kujya kugura ikintu cyose ugiye kugura nakubwira ati igiciro ni iki ngiki, ariko iyo utiyongeraho amafaranga akagomba gukatwa bavuga ngo igiciro cyo mu Rwanda nta giciro mu Rwanda ubu gihari. Aya mafaranga 18% agomba gutangwa n'umuturage ku nyungu, kandi ariko ari umusoro ku nyungu. Kugira ngo baguhe IBM agomba gutanga 18%. Niba ikintu kigura 100,000, niba ufite 100,000 urabitanga. Niba udashaka kwishyura 18%, ibiciro niko bimeze. Nta negosiyasiyo n'umucuruzi w'abacuruzi ari kuvuga bati turi guhomba bari kutwaka umusoro mwinshi, niba ushaka fagitire ishyura mwitwarire, ibindi bizaze nyuma. Hano rero ngira ngo turacyari mu Rwanda, se mu Rwanda haravuga ibiki? Mutarama kugeza mu Nyakanga habaye inkongi 201. Mutarama kugeza muri Nyakanga amaze kuba mu Rwanda amaze kuba inkongi 201. Mbo Tshisekedi ndabona hano ko mu Rwanda nirwo rwasabye ko imirwano ihagarara. Iyo ni Tshisekedi rwose wabivuze muri iki kiganiro yagiranye n'itangazamakuru. Reka tukanyureho neza kugira ngo mubanze mukumve neza ati ntago Kongo yigeze isaba yuko
imirwano ihagarara ati mu Rwanda rwose rwisabiye yuko imirwano ihagarara none avuga ko kiryamye mu gihugu cy'abakoloni none se burya uwo ni umuperezida afite aba hano ngira ngo twari twose nabivuze ariko ino nkuru hano ndabona idafunguka yuko u Rwanda ariwo rwisabiye ko intambara ihagarara kandi mwibuke ko bari batubwiye yuko twari twabonye ko kare baciye ku gihugu cya Leta Zunze Ubumwe za Amerika igihugu cya Leta Zunze Ubumwe za Amerika ati u Rwanda rwasabye yuko imirwano yahagarara nubwo imirwano itigeze ihagarara ahubwo imirwano yakomeje ahubwo ikaba gaterera nzamba ikarushaho kuba ikibazo cyane muri Congo rero ndabona ino site ariko we yabaye yagize akabazo ahari menya abaye ihagaritse cyangwa arigeze ajya muri noza mu za rehabilitation cyangwa se Minisitiri w'Ububanyi n'Amahanga w'Ubutwererane amakuru ki abantu nibo rwasabye ko imirwano ihagarara ndumva iby'ingenzi twabyumvise ariko Congo kise kibwiye yari yabivuze avuga ati biciye kuri Leta Zunze Ubumwe za Amerika cyangwa se biciye kuri ku mukunzi w'u Rwanda ariko ikintu gitangaje nanone mbonamo hano hari icyemezo Leta Zunze Ubumwe za Amerika zititambitse ariko ntabwo Leta Zunze Ubumwe za Amerika zari kwitambika iki cyemezo kandi nirwo rwa aribo bakanguriraga Congo aribo bakanguriraga igihugu kugira ngo bagire bahagarika intambara ntabwo byashoboka ahubwo ati u Rwanda mukuri ngabo muri Congo mukore ibiki mugire gute ibyo ngibyo rongira ngo ni ibintu byo byumvikana nuko rero ndumva tuganiriye ibinyuranye muri Congo mu Rwanda hirya no hino ku isi tugenda tubigarukaho reka rero twiganire ku musozo kandi tubashimira ibyo mukomeje gukurikira ibiganiro byacu tubashimira kandi ko mukomeje kubana natwe n'ibihe byose ni mwizere wa Silvano Perezida PSB kuri Kigali mu Rwanda Kigali nakagaruka mukomeze munongerwe n'ibiganiro byacu ciao.